Dushimiye Imana yabanye natwe twese, tukaba tugeze muri izi saha amahoro. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Tugize umugisha rero wo kuba tugeze muri aka kanya keza ko kwiga ijambo ry'Imana. Naha buri muntu wese kugira ngo asengere mu mutima we, kandi indirimbo ya 46 tumaze kuririmba dukomeze tuyitekerezeho. Ngewe tugiye kubana muri aka kanya, amazina nitwe Yamuremye Bertin, ningiye tugiye kubana muri aka kanya nk'umwigisha wa mbere. Reka mbere yuko twigana ijambo ry'Imana tubanze dusenge. Data wa twese uri mu ijuru ryera, uwo mutunzi w'imbabazi, tugutambira ishimwe kuko utaturambirwa, uhabwa icyubahiro. Urukundo rwawe nirwo rukiri kumwe natwe, ngaho ngwino utuyobore kandi uduhe gukomerera kuri wowe, maze ubwo uzaza kwima ingoma yawe uzaduhembe ikamba ritangirika. Ibyawe si kamere muri twe, ngaho ngwino bivomerere muri twe, ari twe abavuga n'abumva twese uduhana umugisha wawe, tubikwatse mu izina rya Yesu, amen. Nk'uko tumaze kubibwira rero, tugiye kwiga ijambo ry'Imana. Insanganyamatsiko iratubwira ngo urugero rukwiriye rwo kwera. Niryo jambo tugiye kwiga, urugero rukwiriye rwo kwera. Pawulo abwira abo mu itorero yarabwiye ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo. Nta rundi rugero twahereweho mu isi, ndetse no mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa muzasomamo ijambo rivuga ngo nta rindi zina abantu baherewe mu gukirizwamo usibye irya Yesu Kristo. Rero urugero rwo kwera rukwiriye nirwo tugiye kwiga. Yesu Kristo niwe ukwiriye kubera abantu bose urugero, kandi abantu bose bakwiriye kumenya yuko ari we nzira, ukuri n'ubugingo. Yohana igice cyaho cya 17, Yesu yavuzemo aya magambo, abwira abantu bamwemeye ati, uyu murongo wa mbere ati, nuko abwira abigishwa bati, nta cyabuze ibisitaza kuza, ariko ubizana azabona ishyana. Ibyamubera byiza nuko yahambirwa urusyo mu ijosi akaroha mu nyanja, biruta ko yagusha umwe muri aba batoya. Mwirinde, mwene so nakora nabi umucyahe. Hepfo arongera ababwira andi magambo hano muri iki gitabo cya Yohana 14, ababwira ibindi byo kuba ari we nzira. Ababwira byinshi, ababwiramo aya magambo akomeye atya ati, Yohana mu gice cya 14 umurongo waho wa 5, Tomasi aramubwira ati, databuja ntituzi aho ujya, inzira twayibwirwa n'iki? Yesu arabasubiza ati, ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Iyaba mwaramenye na data, uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye. Yesu Kristo niwe ubwe wivugiye ati, ni njye nzira, ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Kandi iyaba mwaramenye, iyo tumenye Yesu tuba tumenye na data. Ati none rero abamaze kumenya, uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye. Yesu ahangaha niwe wivugaga ko ari we nzira, yivugaga ko ari we kuri, kandi akivuga ko ari we bugingo.
niwe wavuze ko yaje gutanga ubugingo bwe kugira ngo intama ze zibone bwinshi. Rero urugero rwo kwera abantu bahaweho ntabwo baruhaweho ku bantu bagenzi babo, ntabwo twaruhawe kugira ngo turebere ku bandi, nta nubwo twaruhawe kugira ngo twigire kuri bo, ahubwo uwa mbere twahaweho urugero ni Yesu Kristo. Kuko ngo Yesu ko yari ari ejo n'uyu munsi ni ko ari, nta nubwo afite igicucucucu cyo guhinduka, ahora ari wa wundi. Inzira ye ni imwe kandi ukuri yavuze ni kumwe, ndetse n'abayoboka inzira ye nabo bagomba kugendera muri uko kuri. Hano turagenda dutanga ingero mu gitabo cy'Abaheburayo 11 harimo amagambo aduhamiriza yuko iyo umuntu yemeye kuyoboka urugero rwera rukwiriye rwo kwera ari rwo Yesu Kristo, avugwaho aya magambo. Muri iki gitabo cy'Abaheburayo 11 harimo aya magambo akomeye avuga ati, murongo wa 22, kwizera niko kwatumye Yosefu ubwo yari agiye gupfa yibuka ibyo kuva muri Egiputa kw'Abisirayeli, agategeka iby'amagufa ye. Ndasimbuka hejuru ku murongo waho wa 35, yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo, bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga. 39, abo bose nubwo bameze guhamya neza kubwo kwizera kwabo, nyamara ntibarahabwa ibyasezeranijwe, kuko Imana yatugambiriye ikirushaho kuba cyiza, kugira ngo abo badatunganywa rwose tutari kumwe. Aba bahamya bose bangana batya, icyo gicu kitugose cy'aba bantu aribo nshaka gufatamo ingero nkeya, maze tukareba ese urugero rwo kwera Imana ibidushakaho n'uruhe. Hano mu gitabo cy'Abaheburayo cya gice cya 11 guhera ku murongo wa 22 niho Yosefu yari ari kuvugwa. Ndahera ku murongo wa 21, kwizera niko kwatumye Yakobo ubwo yari agiye gupfa ahesha imigisha abana ba Yosefu bombi, agasenga yishingikirije ku ipfundo ry'inkoni ye. Kwizera niko kwatumye ubwo yari agiye gupfa yibuka ibyo kuva muri Egiputa kw'Abisirayeli, agategeka n'iby'amagufa ye. Ubwo yari Yosefu wari uvuze ati, mbere y'uko apfa, Bibiliya iramuhamije ngo kwizera niko kwatumye. Ese uko kwizera kumeze gute? Muri iki gitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya 37 uzasoma Yosefu mu ivuka rye ngo yari umwana ukunzwe na se, ariko muri uko gukundwa nawe wageze aho aramutonesha cyane. Bene se nabo bageze aho bamugirira ishyari, ngo igihe bamugiriraga ishyari ngo bashaka kumwica, ngo ariko bakabiburira uburyo. Igihe kimwe rero babonye uburyo bakora ibi bintu. Itangiriro 3:7 umurongo wa 12, bene se bajya kuragirira umukumbi wa Shekemu. Isirayeli abwira Yosefu ati, bene so ntibaragiriye umukumbi Shekemu, ngwino ngutume kuri bo. Aramusubiza ati, ntuma. Aramubwira ati, genda umenye yuko bene so ari amahoro n'umukumbi yuko ari amahoro, maze ugaruke umbwire. Nuko aramutuma ava mu gikombe cy'i Heburoni agera i Shekemu. Umugabo amubona azerera mu gasozi. Uwo mugabo aramubaza ati, urashaka iki? Aramusubiza ati, ndashaka bene data, ndakwinginze mbwira aho baragiriye. Uwo mugabo aramusubiza ati, baragiye kuko numvise bavuga ati tujye i Dotani. Yosefu akurikira bene se abasanga i Dotani. Uyu Yosefu ari we uvuzwe muri iki gitabo, akavugwa ko yaravuye ahitwa i Heburoni akajya i Shekemu.
niho bene se bari baragiye kuragirira. Ariko icyo gihe baragira hari hariho ibi bibazo bikomeye. Mushiki wabo Dina yari yarafashwe ku ngufu n'umuhungu wa Shekemu. Igihe yari amaze kumufata ku ngufu, ngo bene basaza berewe na Simiyoni bagize uburakari bukomeye, ngo maze bahenda bene uwo mudugudu ubwenge, barabariganya, ngo maze ku cyaha kimwe cyari cyakorewe mushiki wabo, ngo abagabo b'umudugudu hafi ya bose barabica. Rero igihe Yakobo yari amaze kubibona, abona ukuntu abo bahungu be bagiye kuragira muri icyo gihugu bafitemo inzigo, ngo maze igihe atumva amakuru yabo, ngo umutima we urahagarara. Umutima we wahagararaga, atuma umuhungu we Yozefu, ngo Yozefu n'urukundo rwinshi n'imbabazi nyinshi, ngo ahagurukana ingoga, ngo yumva agomba kujya kureba bene se. Ngo yari agiye kubareba, ngo yaravuye i Heburoni agiye i Shekemu. Ngo bajya basoma igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, kuva i Heburoni ugera i Shekemu hari harimo ibirometero 84, kandi icyo gihe nta kinyabiziga cyariho, yari amaguru y'umuntu kuyagendesha, ariko kandi atwaye n'umutwaro. Ngo ageze yasanga barimuye mu mikumbi. Umuntu aramubona ari kuzerera muri ako gasozi yababuze, aramubaza, turashaka iki? Tudashaka bene data. Ati bagiye i Dotani. Kuva i Shekemu ugera i Dotani hari harimo kilometero 20. Ubwo yagenze urugendo rw'amaguru ikilometero 104. Ibyo birometero 104 ngo yari afite mu mutima w'urukumbuzi rwo kubona bene se gusa. Ariko igihe yarabagezeho byagenze bitya. Itangiriro 3:7 umurongo noneho wa 18. Bamwitegera akiri kure, bamugira inama yo kumwica atarabigira hafi. Baravuga bati, dore Karose araje, nuko nimuze tumwice, tumujugunye mu rwobo rumwe muri izi zacukuriwe kubika amazi. Tuzavuke tuti inyamaswa y'inkazi yaramuriye, tuzamenya inzozi ze uko zizaba. Rubeni arabyumva, aramubakiza, arababwira ati, twe kumuhwanya, kandi ati, mwe kuvusha amaraso, ahubwo mumujugunye muri urwo rwobo urimo mu butayu, ariko amaboko yanyu ye kumubaho, kwari ukugira ngo amubakize amusubize se. Yozefu ageze kuri bene se, bamwambura ya kanzu ndende, baramufata bamujugunya muri rwa rwobo, kandi rwarimo ubusa nta mazi yari arurimo. Bicazwa no kurya umutsima, bubuye amaso babona itara ry'Abashimayeli bavuye i Galeyadi bagenda bafite ingamiya zihetse imibavu n'umuti womora. Aba bene se ngo bicajwe no kurya ibyo yarazanye, banezezwa n'ayo magaburo abazaniye, ariko ngo ntibigeze bamugirira impuhwe na nke. Igihe bari bamubonye igare ry'Abishimayeli, ngo nuko baramugurisha. Igihe bamugurishaga Abishimayeli, bamaze kumugurisha, ngo bari bazi ko iherezo ry'inzozi ze rigiyeho. Ariko Yozefu ngo akomeza kubana n'Imana. Mu gice cya 39 muzasomamo muka Potifari yamushatse kumufata ndetse kumugusha mu byaha, maze avuga aya magambo akomeye ati, ati Yozefu aramubwira ati 39:16, 11, bukeye nyirabuja yinjira mu nzu gukora umurimo we, ari nta bandi bagabo mu nzu barimo. Uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati, turyamana. Aramusingira, amusigira umwenda we, arahunga. Arasohoka, abonye yuko amusigiye umwenda we,
agahonga agasohoka, ahamagara abagabo bo mu nzu ye arababwira ati, dore yatuzaniye umuheburayo wo kudusekana agasuzuguro, yanyegereye ngo aryamane nanjye. Ntabarishwe ijwi rirenga, maze yumvise nteye hejuru ntabaje, asiga umwenda w'iruhande rwanjye, arahunga arasohoka. Ariko ibyo bitarabaho, Yozefu yaramubwiye ati, yamusubije aya magambo ati, hanyuma y'ibyo nyirabuja abenguka Yozefu aramubwira ati, turyamane, maze ariyangira abwira nyirabuja ati, dore databuja ntagenzura ibyo mubikiye byo mu rugo, ndetse ambikije ibyo atunze byose. Muri uru rugo ntawe urundutamo, kandi ntacyo yasize ngo akinyime keretse wowe, kuko uri umugore we. None nabasha nte gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana? Akajya abibwira Yozefu ko bukeye ntamwumvire ngo aryamane nawe cyangwa abane nawe. Uyu nguyu ni Yozefu umubwiye ati, nakora icyaha kimeze gityo ngacumura ku Mana. Muri iki gitabo cy'uburezi harimo amagambo akomeye asobanura iki cyigisho. Harimo aya magambo nshaka gusoma cyane ngo, mu itangira ry'ubuzima bwabo, ubwo bavaga mu bugimbi binjira mu myaka y'ubukure, Yozefu na Daniyeli batandukanijwe n'imiryango yabo, bajyana mu binyage mu bihugu by'abapagani. Yozefu by'umwihariko yugarijwe n'ibishuko bitera umuntu igihe cyose habaye impinduka mu buzima. Kuko turi kwigana urugero rukwiriye rwo kwera, niryo jambo turi kwigana. Ngo Yozefu by'umwihariko yugarijwe n'ibishuko bitera umuntu igihe cyose habaye impinduka mu buzima. Bisaba kuva mu gihugu kimwe ukajya mu kindi, yari yugarijwe n'ibishuko. Bisaba ko haba hapfuye umuvandimwe cyangwa se habaye ibirori, yari yugarijwe nabyo. Mu nzu ya se yari umwana ukundwa cyane. Kwa Potifari yari imbata, nyuma bumwiringirwa n'inshuti. Hanyuma b'igisonga cyiza, ajijuka binyuze mu kwiga, kwitegereza no kubana n'abantu. Afungirwa mu nzu y'imbohe kwa Farawo, acirwaho iteka ry'akarengane. Nta byiringiro byo kurengerwa cyangwa kuzafungurwa. Nyuma yaho ahamagarirwa kuyobora igihugu mu gihe gikomeye. None se niki cyamushoboje gukomeza kuba inyangamugayo? Hano barakomeje paji ya 62 hati, ntawaba hejuru ku gasongero ngo abure guhura n'akaga, nk'uko umuyaga w'ishuheri usiga utangirije uturabyo two mu kibaya, kandi aho waranduye ibiti by'inganzamarumbo byo mu mpinga y'umusozi. Uko niko ibigeragezo bikomeye bisiga boroheje mu mibereho batuje, bigahitana abari hejuru mu byubahiro n'ubushobozi bwo ku isi. Ariko Yozefu yihanganiye ikigeragezo cyo kurwanywa, nk'uko yahanganye n'icyo kugubwa neza. Yozefu yihanganiye ibigeragezo bibiri, icyo kurwanywa n'icyo kugubwa neza. Reba aguwe neza ariko hasi ari umwana ukundwa, reba arwanyijwe ariko ari bene se bamwanze, reba yongeye kugubwa neza ariko Potifari ahindutse igisonga, reba yongeye kurwanywa agambanirwa n'umugore wa sebuja. Aho hose yagiye ngo abana n'ibyo bigeragezo byombi, ariko ngo akomeza gukiranuka. Gukiranuka yagaragaje ibwami kwa Farawo, ni nako yakomeje kugira mu nzu y'imbohe. Urugero rwo kwera, gukiranuka ugize uri umukene uzagukomeze no mu bukire, gukiranuka ugize mu burwayi uzakugire wanakize, gukiranuka ugize wabonye urubyaro uzakomeze ukiranuke ndetse wanarubuze.
kuko no mu gitabo cy'Ibyahishuwe haranditse ngo hahirwa ukiranuka akageza ku gupfa, kuko uwo nguwo ari we uzahabwa ikamba. Hepfo ngo Yozefu nk'umwungeri wakundaga imikumbi ya se, imibereho ye yoroheje kandi itunganye, ibyo byagize uruhare mu gukuza imbaraga ze z'umubiri n'iz'ubwenge, mu gushyikirana n'Imana binyuze mu byaremwe no mu kwiga ukuri gukomeye yari yarahawe nk'umurage wera. Umubyeyi aho umwana we yungutse imbaraga z'ubwenge no gushikama mu mahame. Igihe ubuzima bwe bwari mu kaga, ubwo yakoraga urugendo ruva iwabo i Kanani yerekeza mu bubata bwari bumutegereje muri Egiputa, yitegereje bwa nyuma imisozi yari ikingirije amahema ya bene wabo, Yozefu yibutse Imana ya se, yibutse inyigisho yari yarahawe akiri muto, maze agambirira mu mutima wo gukiranuka no guhora akora nk'uko bikwiriye umugaragu w'umwami w'ijuru. Mu mibereho ishaririye y'umunyamahanga kandi w'imbata, agoswe n'ibibi mu byo yumva n'ibyo yitegereza, agoswe n'iyobokamana ya gipagani ikurura, imisengere yabaga iherekejwe na rukuruzi y'ubukire, umuco no gushyirwa hejuru aho ibwami. Yozefu ntiyigeze ajegajega, yari yarize kumvira inshingano ahawe, gukiranuka kuri buri ntambwe y'ubuzima, kuva ku byoroheje ukageza ku by'icyubahiro, byamuteguriye gukora umurimo wo mu rwego ruhanitse. Igihe yahamagarwaga ibwami kwa Farawo, yari akomeza gukiranuka. Ese ibanga rye ryari irihe? Paje ya 64. Yozefu mu izingiro rye kuba indahemuka ku Mana no kwizera itagaragara, nibyo byari igitsi ku mutima we. Iryo ni ryo ryari ibanga ry'imbaraga ze. Byari ibintu bibiri kugira ngo ashobore kugera ku kwera, ku rugero rukwiriye rwo kwera. Yari afite ibanga rimeze ritya: kuba indahemuka ku Mana no kwiringira itagaragara, nibyo byari ibanga rye, nibyo bintu yari afite, kandi nibyo natwe dusabwa kugira ngo dukomeze kugira. Kuko mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose bavuzemo abantu bazarimbuka, ngo ndetse n'abazirimbuza ubwabo, bavugamo abantu batandukanye. Bavugamo ijambo rivuga ngo kwikunda ni urupfu, cyangwa se itegeko ryo kwikunda niryo tegeko ryo kwirimbuza. Ariko Yozefu ngo ntabwo yigeze akora ibyo, maze Yakobo amwitegereje abona ukuntu yabaye umukiranutsi, abona ukuntu yabaye umuntu mwiza, abona ukuntu atigeze yibagirwa Imana ya se, maze amuvugaho aya magambo. Tangiriro 49 harimo amagambo akomeye atya ati 49:22. Yozefu ni ishami ry'igiti cyera cyane, ishami ry'igiti cyera cyane kiri hagati y'isoko, amashami yacyo arenga inkike y'igihome. Abarashi bamugiriye iby'urwango, bamurashe imyambi y'akarengane, ariko umuheto we nturakabanguka. Amaboko ye n'intoki ze bikomezwa n'amaboko ya ya ntwari ya Yakobo, niyo yakomotsweho n'umushumba, igitare cy'Abisirayeli. Ibyo byakozwe n'Imana ya so izagufasha, byakozwe n'ishobora byose izaguha umugisha. Imigisha iva hejuru mu ijuru, n'imigisha iva mu mazi y'ikuzimu, n'imigisha yo mu mabere n'iyo mu nda. Imigisha sahesha irenze yaheshejwe na data na sogokuru, igera no ku rugabano rw'imisozi ihoraho,
izaba mu mutwe wa Yozefu mu izingiro rye, niwe mutware wa bene se. Uyu Yakobo yitegereje Yozefu, areba ukuntu atigeze akomeza kugira ubugome, ngo abarashi bamurashe imyambi, ariko we nturakabanguka, ndetse ntawaritura inabi. Ese byagenze bite? Itangiriro harimo amagambo, muzahera ku gice cyaho cya 42, ngo bene se baje guhaha, harababona arabamenya, ariko bo ntibamumenya kuko yari yarahindutse, kandi koko baba bakekaga ko yapfuye, ngo maze mu mutwe wabo bamukuramo. Igihe yabitegerezaga ngo arabamenya, areba amafaranga baje guhahisha, ngo arayitegereza abona ari make, ngo afata ibiguzi byabo arabibasubiza, kandi abaha ibyo ihaho rihagije rizabamaza iminsi, ngo maze barataha. Ngo n'inshuro bagarutse, ngo arabagerageza ngo amenye ko baba barahindutse, ariko ntabwo yigeze abagirira nabi. Igihe rero Yakobo yari ari gutanga umugisha, ngo maze baramwitegereza, yitegereza Yozefu, ngo abona nta muntu uhwanye nawe, ngo abona umutima we utagira ubugome, ngo abona gukiranuka ko agigukomeje, maze amuvugaho ati, abarashi bamugiriye iby'urwango, bamurashe imyambi y'akarengane, ariko umuheto we nturakabanguka, amaboko ye n'intoki ze bikomezwa n'amaboko ya ya ntwari ya Yakobo, niyo yakomotsweho n'umushumba, igitare cy'Abisirayeli. Yozefu uyu ntabwo yigeze abangura umwambi we ngo abiture. Kugira ngo mubibone neza, Yesu ari gusobanura yavuze ngo umwanzi wawe nasonze umugaburire, nugenza utyo uzaba umurunze amakara yaka ku mutwe. Ariko ntabwo yatubwiye kugira ngo kurunda amakara yaka ku mutwe wa mwene so ko ari ukuvuga ngo reka mbiguhe ngo maze mbe nk'ukurunzeho, ahubwo yaravuze ngo nimukunda bene wanyu, abapagani bo ntibabigenza batyo, ahubwo ngo mukunde abanzi banyu nk'uko so wo mu ijuru avubira imvura ababi n'abeza. Niba atanga imvura ku banitse, ku bahinze urumogi, agatanga imvura ku bahinze amasaka, agatanga imvura ku bahinze itabi, agatanga imvura ku bahinze ibyo kwangiriza abandi, ngo data wo mu ijuru bose abavubira imvura, adukunda kimwe. Rero ngo niko Yozefu yari ameze, ngo umutima we wagiraga imbabazi. Maze igihe Yakobo yari amaze gupfa, ngo bene se babonye ko ashobora kuzabitura inabi bamugiriye, ngo maze baravuga batya bati, ngo bamutumaho intumwa. Itangiriro 50 guhera ku murongo wa 14. Amaze guhamba se, Yozefu asubira muri Egiputa na bene se n'abandi bose bajyanye nawe kumuhambisha se. Bene se wa Yozefu babonye ko se yapfuye, baravuga bati, ahari Yozefu azatwanga atwiture rwose inabi twamugiriye. Batuma kuri Yozefu bati, so atarapfa yaradutegetse ati, muzabwire Yozefu ibi, arakwinginze babarira bene se igicumuro cyabo n'icyaha cyabo kuko bakugiriye nabi, none turakwinginze babarira abagaragu b'Imana ya so igicumuro cyabo. Yozefu babimubwiye ararira. Ndetse bene se baragenda bamwikubita imbere, baramubwira bati, dore turi abagaragu bawe. Yozefu arababwira ati, mwitinya, mbese ndi mu cyimbo cy'Imana. Ku bwanyu mwari mushatse kungira nabi, ariko Imana yashakaga kubizanisha ibyiza kugira ngo isohoze ibi bibiriho none, ikiza abantu benshi urupfu. None mwe gutinya, nzajya mbagaburira n'abana banyu bato. Arabahumuriza ababwira neza.
Yozefu uyu ntabwo yakomeje kubika inzika, ntabwo yavuze ngo ubwo data apfuye reka nanjye mbihimureho, ati wenda nabagiraga neza kubera data yari akiriho, ati none ubwo apfuye twari tubyaranye abo, ati none reka nanjye nihimure. ngo yari afite uburyo bwinshi bwo kwihimura. Ese aho wowe mwene data umuntu ntakubwira nabi nawe ukamusubiza inabi, nta gutuka ukamurakarira, nta guciraho nawe ukamuhindukira ukamukubita? Yozefu uyu nguyu ubwo mu Baheburayo niba tubwirwa ngo ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo, barimo n'uyu nguyu uzaducinja ko yagiriye neza bene se bari bamurakariye. Bene data turasabwa kugira ngo tumenye urugero rukwiriye rwo kwera. Yesu umusore w'umutunzi yaraje aramubaza ati mwayigisha nkore nte kugira ngo ndaga ubwami bw'Imana? Yesu yaramubwiye amubwira iby'amategeko, undi amubwira ko byose yabisohoje. Aramubwira ati genda ugurisha ibyo utunze byose ubifashisha abakene, maze uhere ko uzunkurikire, wikorere umusaraba wawe unkurikire. Ngo ibyo byaremereye uwasubirayo. Ese aho ku ngo yasubiyeyo, wowe ntabwo waba ufite undi musaraba wananiwe kwikorera ngo umukurikire Yesu? Birasabwa kugira ngo njye namwe twese tumenye ko urugero rukwiriye, ibanga ryo gutsinda kwacu ari iri ngiri. Paji ya 64 igitabo cy'uburezi. Kuba indahemuka ku Mana no kwizera itagaragara nibyo byari igitsi ku mutima we. Iryo niryo ryari ibanga ry'imbaraga ze. Yozefu ibi yabishobojwe nuko kuba indahemuka ku Mana, kwizera iyo Mana itagaragara, nibyo bikwiriye kuba igitsika imitima yacu, maze noneho natwe ubwacu tukazashobora kugera ku rugero rukwiriye rwo kwera. Mu gitabo cya Yobu, uru rugero rwo kwera n'uruvuga rutya ruti, Yobu 15, Yobu harimo umurongo uvuga ngo naho yanyica napfa nyiringira. Ubu nubwo bimeze bityo kandeba uwo murongo nkubabwire, ariko harimo amagambo akomeye cyane. 13:15 haranditse ngo naho yanyica napfa nyiringira, nubwo bimeze bityo inzira zanjye ndazikomeje imbere yayo. Noneho uyu Yobu arahamije ati naho yanyica napfa nyiringira, nubwo bimeze bityo inzira zanjye ndazikomeje. Yobu 22:9 harimo aya magambo akomeye atya ati, umurongo waho Yobu 27, umurongo waho wa 5, ntibikabeho yuko nabemera ngo muvuze ibitunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Noneho urugero rwo gukiranuka iyo bararuhamije neza, aravuze ngo naho yanyica napfa nyiringira, nubwo bimeze bityo gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Uyu nawe arongeye ati ntibikabeho yuko nabemera ngo muvuze ibyo bitunganye, kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura, ntabwo umutima wanjye uzagira icyo unshinja nkiriho. Uyu
urugero rwo gukiranuka turarubonye. Uzakiranuke ugeze ku gupfa. Kandi mu kuva harimo ijambo rivuga ngo ntukagifatanye na benshi gukora icyaha, ngo mbese icyo abandi banzuye ko ari ukuri ngo nawe uzakigenderemo. Benshi bagiye bagwa muri ibyo, maze umuntu umwe w'Imana yanga gufatanya nabo, yanga kugendera muri ibyo binyoma, kuko yashakaga gukiranuka kugeza ku gupfa, maze avuga aya magambo ameze atya ati: iyo abantu benshi banogeje umugambi muri iyi si, ibyo abantu bahurijeho hamwe bajya babigira ukuri, ariko ntabwo igihe ikinyoma kizigera gihinduka ukuri. Mu gitabo cy'Abami harimo uyu muntu witwa, nshaka gusoma ibye, igitabo cy'Abami ba kabiri harimo aya magambo akomeye. Umwami Ahabu yagiye gutera i Ramoti y'i Galeyadi, maze uwo bita babanza babaza abahanuzi ba Bali na Ashera, maze ngo igihe bababazaga ngo hasigara umuntu umwe, Yehoshafati arabaza ati: ese nta wundi muhanuzi w'Uwiteka usigaye ngo nawe tumubaze? Aha baravuga ngo ni umuntu umwe. Ni igitabo cya mbere cy'Abami igice cyaho muzahera kuri 22, umurongo wa 7, ngo maze igihe bari bagiye abahanuzi bose ba Ashera na Bali, ngo bo bari banogeje umugambi n'inama, baravuga batya bati: Yehoshafati asubiza umwami w'Abisirayeli ati: tuzatabarana nk'uwitabara, n'ingabo zanjye nk'ingabo zawe, n'amafarashi yanjye ni nk'ayawe. Yehoshafati abwira umwami w'Abisirayeli ati: ndakwinginze ubu banza ugishe ijambo ry'Uwiteka inama. 6. Nuko umwami w'Abisirayeli ateranya abahanuzi ari abagabo nka 400, arababaza ati: abagabo nka 400 arababaza ati: ntabarira Ramoti y'i Galeyadi cyangwa se ndorere? Baramusubiza ati: tabara, kuko Uwiteka azahakugabiza mwami. 7. Ariko Yehoshafati arabaza ati: mbese nta wundi muhanuzi w'Uwiteka uri hano ngo tumubaze? Umwami w'Abisirayeli asubiza Yehoshafati ati: hasigaye undi mugabo twabasha kugisha Uwiteka inama, ariko ndamwanga kuko atampanurira ibyiza keretse ibibi. Uwo ni Mikaya mwene Imura. Yehoshafati aramusubiza ati: mwami, wivuga utyo. Nuko umwami w'Abisirayeli ahamagara umutware aramubwira ati: uhutuzane Mikaya mwene Imura. Kandi umwami w'Abisirayeli na Yehoshafati umwami w'Abayuda bari bicaye ku ntebe z'ubwami, umwami wese ku ye, bambaye imyambaro yabo y'ubwami, bari ku karubanda ku irembo ry'i Samariya. Abahanuzi bose bahanura imbere yabo. Sedekiya mwene Kenani yicurishiriza amahembe y'ibyuma, aravuga ati: Uwiteka aravuze ngo aya mahembe uzayakubitisha Abisirayeli kugeza aho Abasiriya, kugeza aho bazashirira. N'abandi bahanuzi bose bahanura batyo bati: tabara utere i Ramoti y'i Galeyadi, uragira ishya, kuko Uwiteka azahakugabiza mwami. Maze intumwa yari yagiye guhamagara Mikaya, iramubwira ati: dore abahanuzi bahuje amagambo, uhanurira umwami ibyiza. Ahanurira umwami ibyiza, ndakwinginze amagambo yawe abe nk'ayabo, uvuga ibyiza. Ariko kuko umuntu w'Imana abujijwe, niba ushaka kugera ku rugero rukwiriye rwo gukiranuka, ubujijwe gufatanya na benshi gukora icyaha, ngo maze ufate umwanzuro w'aho abenshi baherereye kandi ubona ibintu atari ukuri. Hepfo ngo irakomeza avuga aya magambo ati:
Mikaya arayisubiza ati, ndahiye Uwiteka uhoraho, icyo Uwiteka ambwira nicyo ndi buvuge. Nuko ageze imbere y'umwami, umwami aramubaza ati, Mikaya yadutabariramo Galeyadi cyangwa se turorere? Aramusubiza ati, ngaho tabara uragira ishya, kandi Uwiteka azahagabiza umwami. Umwami aramubwira ati, ndakurahira ngire kangahe kugira ngo utagira icyo umbwira kitari ukuri mu izina ry'Uwiteka? Aramusubiza ati, nabonye Abisirayeli bose batataniye ku misozi miremire nk'intama zidafite umwungeri. Uwiteka niko kuvuga ati, bariya ni impehe zitagira shebuja, nibasubire iwabo, umuntu wese ataha iwabo amahoro. Nubwo yari yabanje kubabwira bitavuye ku mutima we, kubera ko bari babimuhatiye, ariko bamusubirishijemo ababwiza ukuri nk'uko Uwiteka yari yakuvugiye mu kanwa ke. Bene data, kugira ngo umuntu agere ku rugero rwiza rwo kwera, arasabwa kuba afite kwera ko mu mutima, kandi akaba asabwa kuba afite gufata imyanzuro ikwiriye, atarebeye ku bandi, kuko nta wundi twahaweho urugero usibye Yesu Kristo wenyine. Birasabwa rero ngo nahawe nanjye, kandi birasabwa kugira ngo buri muntu wese amenye ko iyo Uwiteka yamushyize mu isi, aba akwiriye kumenya ko akwiriye kuba umuhagarikizi we. Ndetse n'iyo utemeye, Uwiteka agushyira ku ruhande. Muri iki gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose, harimo amagambo akomeye avuga atya ati, mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe, paji ya 857, icyigisho cya 64, cyanga ryaciriweho iteka, haranditse ngo, kuri buri muntu wese hari umunsi umubera mwiza, aho umucyo umurikira inzira ye. Hariho igihe ahabwa cyo kuba yakwiyuzuza n'Imana, ariko icyo gihe kijya kigira iherezo. Imbabazi zishobora gukomeza gukerenswa imyaka, zikakomeza kubaho, ariko igihe kimwe imbabazi zizashyirwaho iherezo, igihe umutima uzaba ubwiwe ngo imbabazi zizakurwaho, kandi umwuka w'Uwiteka akamuvanwaho. Ubwo ijwi rituje ryabwiraga bene uwo muntu rimuhatira kwihana, noneho rizasigara rimubwira ko rizasigara riteye ubwoba, rimubwira ngo naho kurimbuka. Buri muntu wese afite igihe cye cyo kugendererwamo, kandi buri muntu wese afite igihe yahawe n'Uwiteka cyo kugira ngo yihane. Iyo adahisemo kukigenza atyo, ajya ahura n'ibintu bitandukanye bituma abwirwa aya magambo, abwirwa ngo, hosha igenda mvaho ndi mwa nkozi z'ibibi mwe, mwarinejeje. Bityo rero mukwiriye kuba mu ruhande rw'abinezeza. Kandi buri muntu wese asabwa kugira ngo ahinduke amaramaje, ndetse asabwa kugira ngo agendere mu bushake bw'Uwiteka nk'uko Uwiteka yabigambiriye. Urugero rwo kwera ni Yesu Kristo, kandi urwo rugero rurasabwa kugira ngo tuzarugereho dufite mu mutima inzira zo kwera, kandi tukaba turi abantu bashoboye gufata imyanzuro ikwiriye, ndetse tukemera guhinduka ko mu mutima, tukagira impuhwe, tukaba abagwaneza, tukaba abanyamico myiza. Ibyo bizatuma tugera ku rugero rukwiriye rwo kwera. Muri iki gitabo cya Zaburi 120, Dawidi yavuzemo intambara umuntu w'Imana arwana nazo, ariko akazirwana zikomeye cyane.
ariko ntabwo yigeze Dawidi atanga urwaho rw'uko umuntu hari aho akwiriye kugera akareka gukiranuka, ngo niba yageze mu kindi kirere batamuzi ngo maze azahinduke ukundi, ahubwo mwene muntu arasabwa kugira ngo agendere mu bushake bw'Imana, ahore ari ku rugero rukwiriye rwo kwera. 125 mbonye ishyano kuko ntuye i Mesheki, nkaba mu mahema ya Kedari, umutima wanjye wahereye kera uturanye n'uwanga amahoro. Njyeweho nshaka amahoro, ariko iyo mvuze bashaka intambara. Uyu muronko, njyeweho nshaka amahoro, ariko iyo mvuze bashaka intambara. Ubwo yari ari gusoza umuronko wo mu Baroma 12 uvuga ngo niba bishoboka murwanye uruhande mubane n'abantu bose amahoro. Iyo bisabwa ko niba bishoboka murwanye uruhande, ariko Dawidi agaragaje igihe bitajya bishoboka ni ryari, ati mbonye ishyano kuko ntuye i Mesheki, nkaba mu mahema y'Abakedari, umutima wanjye wahereye kera uturanye n'uwanga amahoro. Yeho nshaka amahoro, ariko iyo mvuze bo bashaka intambara. Mu mutima wawe ukwiriye guhora wowe ushaka amahoro, nubwo abandi bahora bashaka intambara, ariko wowe ntabwo ubwiwe ngo muri wowe intambara nawe zizavundure, ahubwo urabwiwe ngo ku rwawe ruhande niba bishoboka ubane n'abantu bose amahoro. Urwawe ruhande bizashoboke, urwabo bizange. Niho noneho uzaba ugeze ku rugero rukwiriye rwo kwera, ndetse kandi ni nabwo uzaba ushoboye kugera ku iherezo ry'urugendo. Igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi harimo amagambo akomeye, harimo amagambo akomeye cyane avuga icyigisho kivuga ngo abatasi 12 harimo abantu babaye indahemuka ku Mana, ngo maze barashikama cyane, bavuga amagambo akomeye ngo igihe uwitwaga Kalebu na Yosuwa ngo bazanaga inkuru nziza, bavuze aya magambo ngo aba batasi bari baragiye iminsi 40 batata aho hantu. N'Imana ivuga ko Abisirayeli bazagenda imyaka 40 mu butayu bitewe nuko bari bivumbuye ku Mana. Ngo abantu 10 b'inkunda mugayo cyangwa se bakiranirwa muri ba batasi, bafashwe n'ibisebe maze barimbukira mu maso y'imbaga nyamwinshi. Ariko ntabwo abo bantu bigeze bemera guhinduka, ariko Yosuwa na Kalebu bo bakomeje kugendana n'Imana, ngo maze bareba ibitangaza Imana yari yarakoze, ngo banga gufatanya n'abandi 10 gukwanzura umwanzuro mubi. Noneho igihe Mose yari yarabwiwe kuzagaba gakondo y'Abisirayeli, uwitwa Kalebu yahawe umurage we. Maze noneho nibyo byari byaravuzwe, kuko mu mutima we bagiye bakiranuka, barabisohorezwa, ndetse ngo abandi bose bivovoteye mu butayu Uwiteka yavuze ko batazigera bagera mu gihugu cya Kanani. Abavukiye mu Egiputa bose, impamvu Imana yabagendesheje imyaka 40 muri ubwo butayu, kwari ukugira ngo abantu bose bavukiye mu Egiputa bose bashire. Nubwo abantu muri iyi minsi abakobanyi basiga birirwa bavuga ngo Mose wamugarura muri iyi si ngo yaburanywa,
ngo kuko yagandishije ubwoko ngo bwagombaga kugenda urugendo rw'iminsi 7 kagenda imyaka 40. Iyo yari intego y'Uwiteka yuko yashakaga gukuramo ababi muri bo. Abantu bose batizeye ukuri kwe, ntibemera amagambo ye, Uwiteka yagombaga kubasiga mu butayu. Rero bene data, naha buri muntu wese kugira ngo aharanire guhinduka, kandi amenye ko nubwo yafatanya na benshi kuvuga ibinyoma, ariko ntabwo ikinyoma kizigera gihinduka. Noneho rero naha buri muntu wese kugira ngo aharanire guhinduka. Mu gitabo cya Samweli ya kabiri igice cyaho cya 22 dusangamo urugero rw'abantu, urugero rw'ibyo tugwamo. Samweli ya mbere igice cyaho cya 21, ariko muzakomeze igice cya 22. Dawidi, hari igihe abantu bajya bagira ngo iyo umuntu akoze icyaha ntahanwe, abazi yuko atigeze agikora. Hari ibyaha byo kubeshya, umuntu kumva baramubaje ngo ugiye he, ngo sinzi aho ngiye, kandi ngo sinzi umpamagaye. Aho wakavuze ngo hari umuntu umpamagaye, hari aho ngiye, ariko umuntu agahitamo kuvuga ngo sinzi umpamagaye. Ibyo nabyo biba bigaragaza ko urugero rwo kwera tutararushyikira. Ku basoma iki gitabo cya Samweli ya mbere igice cya 21, Dawidi yari arihunze uwitwaga Sawuli, wari umwami w'Abisirayeli, ngo amuhunze ashaka kumwica. Maze nuko rero igihe yamuhungaga, akubitana ahungira ku mutambyi, amugezeho akora ibi bintu. Arabeshya, kandi buri muntu wese ajya abigwamo kenshi, akunda guhura nabyo kenshi, akabigwamo kenshi, akanabikora kenshi, ngo ariko si kenshi abantu bajya batekereza ko ibyo bakoze ari ibyaha. Ahubwo Dawidi yakoze ibi bintu. Igice cya 21 umurongo wa 2, Dawidi ahera kwa Ginobu kwa Ahimeleki umutambyi. Ahimeleki aza kumusanganira ahinda umushyitsi, aramubaza ati, ni iki gitumye uri wenyine nta muntu muri kumwe? Dawidi asubiza Ahimeleki umutambyi ati, umwami yantegetse umurimo, arambwira ati ntihagire umuntu umenya iby'uwo murimo ngutumye cyangwa icyo ngutegetse, kandi nasezeranije ingabo zanjye z'abasore aho tuza guhurira. Mbese nta mafunguro nibura umpa imitsima 5 cyangwa icyo wabona cyose? Uyu yari umugaba w'ingabo, akaba umuntu wari n'umukwe w'umwami. Ariko igihe yahungaga agiye wenyine, nawe byagutangaza kubona umugaba w'ingabo z'ingabo runaka ahunze wenyine, yarangiza yabagiye akagenda asaba ibyo kurya, akakubwira ngo umwami yamutumye umurimo, kandi aho atigeze amuha impamba. Aha Dawidi yarabeshye. Ni kenshi natwe tubigwamo, ni kenshi bikorwa, ni kenshi tutabiremereza. Arongera akomeza kuri ibi bintu. Ku murongo wa 7, nuko umutambyi amuha imitsima yejejwe, kuko hatariho undi mutsima keretse imitsima yo kumurikwa yakuwe imbere y'Uwiteka. Bagasubizaho ishyushyu ubwo bayikuragaho. Kandi uwo munsi hari umugabo umwe mu bagaragu ba Sawuli wari wasibijwe imbere y'Uwiteka, witwaga Dowegi Umwedomu, umutahiza mukuru w'abashumba ba Sawuli. Maze Dawidi abaza Ahimeleki ati, mbese nta cumu wagira hano cyangwa inkota? Nta nkota yanjye nazanye cyangwa intwaro, kuko umurimo w'umwami ari uwikubagaho. Uyu Dawidi akomeje kubeshya, abeshya umwami, abeshya umutambyi. Yabeshya umutambyi
Ahimeleki mwene Ahitubu w'Inobu wari umutambyi w'Uwiteka amukomeza kumubeshya ko umurimo w'umwami wari wikubagaho, ngo maze akora ibi bintu. Umutambyi aramusubiza ati, ya nkota ya Goliyati wa Mufilisitiya wiciye mu kibaya cya Era, dore ngiyi izingiye mu mwenda inyuma ya efodi. Nushaka kuyijyana uyijyane, kuko nta yindi iri hano keretse iyo. Dawidi aravuga ati, ayihwanye nayo yimpe. Uwo munsi Dawidi arahaguruka ajya kwa Akisha umwami w'i Gati, ahungishijwe no gutinya Sawuli. Agezeyo abagaragu ba Akisha baramubaza bati, uyu si we Dawidi umwami w'igihugu? Ntibamuteyemo n'imbyino bikiranya bati, Sawuli yishe ibihumbi, Dawidi yica inzovu. Aha naho Dawidi ageze mu mahanga, ntabwo yakomeje kugaragaza Uwiteka Imana ya Isirayeli, ntabwo yakomeje kugaragaza Uwiteka nk'Imana ye, nta nubwo yakomeje kugaragaza ko ari umuntu w'Imana, ahubwo yakomeje kugaragaza ko Uwiteka atakiri kumwe nawe, maze akora ibi bintu. Nuko Dawidi abwira aba bantu umwami Akishi n'abantu be b'i Gati babonye uko Dawidi bamusingije, Dawidi nawe abyumvise aravuga ati, mbese aho aba bantu ntibazangirira nabi? Nuko Dawidi abika ayo magambo mu mutima we, atinya cyane Akisha umwami w'i Gati. Dawidi ahera ko yihinduriza imbere yabo, yisarishiriza mu maboko yabo, agaharamba ku nzugi z'irembo, agahoboba inkonda zigatemba mu bwanwa. Nuko Akisha abwira abagaragu bati, yemwe ntimureba ko uyu mugabo yasaze? Mwamunzaniriye iki? Mbese nkennye abasazi mu kugomba kunzanira iki kigabo ngo kinsarire imbere? Iki kigabo cyangerera mu rugo. Dawidi uyu nguyu Uwiteka yari yakomeje kumuha andi mahirwe yo kongera kwihana, ariko ngo ageze n'iyo batamuzi yihindura nkabo. Ubwo yari asohoje aya magambo ari muri Hoseya ngana ku musozo, muri Hoseya igice cyaho cya Hoseya igice cyaho cya 8, igice cya 7 guhera ku murongo wa 8 uvuga ngo, Efurayimu yivanze n'andi moko. Efurayimu ni nk'umutsima udahinduka ugashywa uruhande rumwe. Abanyamahanga bamumazemo imbaraga ze kandi ntabizi, ndetse ameze n'imvi z'ibitarutaro ntiyabimenya. Ubwo uyu nguyu niwe Dawidi ameze nkawe, ngo yageze mu banyamahanga yihindura nkabo, amera imvi z'ibitarutaro. Nuko asohoza ibyo atarakwiriye gusohoza, maze ngo uku kubeshya kwe kwagize ingaruka zikomeye. Izo ngaruka zari zimeze zite? Ni kenshi natwe tujya dukora ibi byaha, ariko ntabwo tujya twibaza ingaruka zabyo, kuko ingaruka zabyo zizaba nini, kuko tuzarimbuka. Umuntu natihana ibyaha bye azapfa, kandi napfa apfiriye mu byaha, nta kindi gitegereje umunyabyaha usibye guzukira gukorwa n'isoni. Dawidi ingaruka zageze ku bantu bitewe n'iki cyaha cye byo kubeshya utuntu duto. Murongo wa 9 w'igice cya 22 igitabo cya mbere cya Samweli. Ariko Dowegi umwedomu yari ahagaze aho mu mugaragu ba Sawuli, asubiza umwami ati, nabonye mwene Yesaya zino bukwa Ahimeleki mwene Ahitubu. Nuko Ahimeleki amugishiriza Uwiteka inama, kandi amuha impamba, amuha n'inkota ya Goliyati Umufilisitiya. Umwami abyumvise atumiza Ahimeleki umutambyi mwene Ahitubu n'abagabo nabo mu rugo rwe bose. Aribo batambyi b'Inobu bose bitaba umwami. Bageze aho Sawuli aravuga ati, umva mwana wa Ahitubu. Nawe ati, karame nyagasani. Aramusubiza ati, ni iki cyatumye mungira inama wowe na mwene Esawu ukamuha imitsima n'inkota ukamugishiriza Imana inama ngo ampagurukire ancire igico nk'uko agenje none?
Ahimeleki asubiza umwami ati mbese ninde mu bagaragu bawe bose bo mwiringirwa nka Dawidi umukwe w'icyubahiro mu rugo rwawe? Mbese ubu nibwo nkimugishiriza Imana inama, ntibikambeho umwami ye gushyira urubanza ku mugaragu we cyangwa ku rugo rwa data rwose, kuko muri ibyo byose umugaragu wawe ntacyo narinzi, haba n'agahurihuri kabyo. 16 umwami abwira Ahimeleki ati nukuri Ahimeleki nta kikubuza gupfana n'abo mu rugo rwawe bose. Umwami aherako ababwira barinzi bamukikije ati nimuhindukire mwica abatambyi b'Uwiteka, kuko bafatanyaga agatoki na Dawidi, kandi bari bazi ko yahunze ntibabimbwire. Ariko abagaragu b'umwami banga kurambura amaboko ngo bica abatambyi b'Uwiteka. Maze umwami abwira Dawidi ati hindukira wica abatambyi. Nuko Dawidi umwedomu arahindukira arabica. Uwo munsi yica abantu 85 bambaraga efodi y'igitare, maze atsindisha inkota Nobu umudugudu w'abatambyi, abagabo n'abagore, abana b'incuke n'abonka, n'inka n'indogobe n'intama, byose babimarira ku nkota. Iki cyari icyaha cya Dawidi bitewe n'uko yakinaga buhoro buhoro. Mu gitabo cy'ibyaduka harimo ijambo rivuga ngo aho gukora icyaha wapfa, aho kwiba wakena, aho kuriganya wasonza. Mureke muri izi saha urugero rukwiriye rwo kwera turarusabwa kugira ngo turugereho. Twagiye tureba ingero zitandukanye, kandi nta wundi mu isi twahaweho urugero rukwiriye rwo tuzagereberaho usibye Yesu Kristo. Imana ibiduhe kandi duhe kugendera mu bushake bwayo, iduhe no kumenya imbanga abandi bagiye bagira n'intwaro batsindishije, kuko twabonye ko Yosefu yari afite intwaro ebyiri. Icyambere kwari ukuba indahemuka ku Mana no kwizera itagaragara, kuko ari byo ngo nibyo byari igitsi ku mutima we. Mureke muri izi saha natwe bibe igitsi k'imitima yacu, maze bitume tuyizera mu izina rya Yesu. Amen.